Utashaka kunyobya. Ubu rero ngiye kugaruka hahandi wavuze ati ntiyemeye. Uyu nguyu, uyu mugabo witwa Paul Rusesabagina. Ariko kutavuga ko na Sankara yarekuwe agiye kurongora inkoko zarya. Ariko Sankara ibyo bitandukanye nubwo bari muri dosiye imwe, biratandukanye. We yemeye kuburana, arisobanura imbere y'ubutabera, ahabwa ibihano, arabyumva, aravuga ati n'imbere y'urukiko yaba ati njye ndasaba n'imbabazi imbere y'urukiko. Ariko undi Ariko urabizi ko na Herimani yarekuwe undi yikuyemo. Na bagenzi babo. Biratandukanye. Ariko mbwira ka kana barakarekuyye kamwe kavugaga ko se K'agasirikare gato. ko se yagafatiye. Wenda hari Ubwo nawe agomba kuba yararekuwe. Wa mukecuru niwe batarekuye. Kubera ariko ibyaha Kubera ko hari ibindi byaha akurikiranweho. Yakatiwe na Gacaca. Yego. Ariko ibya Rusesabagina bitandukanye n'abo bose utanzeho ingero. Okay, ubu rero ndaje nkumenere ngukubite document métallique. Métallique, ariko ndaba naguhaye indi nanjye. Yimena. Ubundi yaje ate? Yaje ate? Yavuye he? Yafashwe ate? Ku icyambere wavuga ko yashimuswe, yabivuze. Yarabivuze. Umuryango we ntiwabivuze mu Nteko Ishinga Amategeko y'Amerika, mu y'i Burayi, mu Bubirigi, ahantu hose barabivuze. Ibyo byo ntitubitindaho kuko uretse gato Twanabitindaho. Uretse gato, niba uzanye Amerika, abo Amerika itwara, abo yajyanye Guantanamo, yabajyanye gute? Amerika ni Amerika, none ko tutajya kwishyira igitutu S'il vous barekure. plaît, ikirimo ni kimwe, ntitutinde kuri ibyo ngibyo. None se Uko yaba yafashwe nk'uko Abdallah Ojarani yafashwe, Bageze mu yafashwe rukiko, nk'uko bageze mu rukiko, Rusesabagina yaraburanye, yego cyangwa oya? Icyo gihe ndacyakigaruka. Yaraburanishijwe. Ariko ntiyaburanye. Yaraburanishijwe kandi yarakatiwe. Utabyemera, Reka ntabyemera. namwereke. None se rero icyenda gusa imbabazi s'il vous plaît, atemera. Rusesabagina arabyemera. Mbaza uti gute? Yabyemera hehe? Reka nkubwire, wenda Imana niduha amahirwe, aho Rusesabagina leta yandikiye Perezida wa Repubulika amusaba imbabazi ku byaha yakoze, amusaba kubabarirwa ku bihano cyangwa se ku gihano yahawe, ibyo ubwabyo ni confirmation. Wowe Mutabaruka niba ubihakana, keretse niba ari wowe ushaka kwigira Uretse Rusesabagina. gato, Perezida wa Repubulika akuraho urucamanza? Ariko uyu mugabo abaye Uretse gato, icyo mbikubarije ndakizi. Iyo byanyuze mu butabera ashobora kuguha imbabazi, byanyuze mu butabera. None se itanyuze mu butabera ni iki se? Rusesabagina ntabwo byanyuze, yarabihakanye, bamukatiye adahari. Ariko si uyu Ibintu mugabo. atemera. Ahubwo icyo ari gusaba, yari gusaba gusubirishamo urubanza, oya, noneho uretse akaburana. gato, wijye gupinga, wowe ntabwo uri Rusesabagina. Iriya baruwa Ah, s'il vous plaît, Mutabaruka, twubahane kuri iyo ngingo. Sigaho. Banza Reka niba wumve se. twemere ko Banza wumve politiki se. imize ubutabera. S'il vous plaît, tega amatwi, burya kumva ni impano y'umwuka. Ariko kumva iki? Tega amatwi ubanza Biterwa wumve. n'ibyo wumva. Ushobora kuba wenda ibi bintu utabizi, ariko kubimenya noneho ni iki? gira amahirwe ubyumve. Bihe ibiki? Ibyo urukiko rwakoze byaciye mu mategeko. Ibiki? Kuburanisha umuntu wikuye mu Adahari. rubanza adahari biremewe. None yagiye gusaba imbabazi nde atanyuze imbere y'urukiko? Ni ukuvuga ngo ibyo urukiko rwamukatiye, ibihano ibyo rwamuhamije ndetse rukamukatira, Atemera ariko. arabyemera. Ntabwo abyemera. Soma i lettre, mon frère. Abyemerera he? Reka gusebye, umva. Si ni iki? S'il vous plaît, i lettre yandikiye Perezida wa Repubulika ivuze iki? I lettre y'abavoka be bo muri Amerika banditse, ndetse banemera yuko batanga icyo bita garantie yuko Rusesabagina atazasubira mu byaha nk'ibyo byatumye agera aho yari ari. Ndakumva noneho. Turumvikana? Ndagufite. Ibyo byose Noneho. ni ibintu biri clair, ariko mu kanya gato reka duhamagara mukuru arinda aze Turamuhamagara. kudufasha kuri Turamuhamagara, ariko ndacyakubaza. Njyewe nde? None weho, wowe ushyigikiye ibi ngibi, Ibi ni ukuri cyane. Ugiye kwemera noneho ko Paul Rusesabagina yaciye amazi urukiko, avuga ati ariko hari urundi rwego rubarenze, niho nzaca? Oya. Urukiko ruciye amazi Oya. ko yivanyemo. None se Paul Rusesabagina Yikuyemo. yari amaze iminsi ingahe Imageragere? Imageragere ko yagiye atabishaka. Atabishaka, ariko Yikuyemo. ariko ku itegeko ry'urukiko. Ry'urukiko, ariko atemera, ntabwo arwemera. Atemera, kandi ibihano Rwemera ese? ibyo yakatiwe yarabyemeye, akaba Akaba nande? Yasabiye imbabazi iki? Niki yasabiye imbabazi? Yazisabye ndetse. Yasabye Perezida wa Repubulika. Urukiko kuki atemeye ngo rumukatire, noneho aburane? None se yazisabye atarakatiwe? Ariko Yakatiwe ataburanye, ntabwo yemeye kuburana, ariko bite byawe? Ariko reka nkubaze, urukiko ibyo rwakoze byemewe kandi bigendeye Noneho mu mategeko. ubu noneho n'abantu bari bujye kuburana uyu munsi bisohokere, babakatire nta kibazo, bandikire perezida bamusabe imbabazi. Nabona bikwiriye ari byo. Imbaraga z'urukiko ziri hehe? Niho nkubaza. Imbaraga z'urukiko nuko zamukatiye akajya Adahari Mageragere. atarwemera Ariko akajyayo. Oya, kujyayo nuko hari polisi ikamufata ikamujyana. Oya, nawe uziteremo Ibyo ibintu mvuga ni ibiki? by'ibiyayu Ibyo ndi bagukatire kuvuga. bakujyane. Nyine ibyo ni ukukujyana Ah, kubera weki. imbaraga zindi zihari. Reka, uramenye. None se- Uramenye, twubahe urukiko. Uyu ararwubaha, yararusuzuguye, yaruciye n'amazi ndetse arwikuramo, akajya amutumiza kuza kubona akabihorera. Rumubuza kumukatira. Kumukatira adahari se bivuze Erega iki? izi mbabazi ubwazo nazo, reka mbikubwire. Ahubwo ni ikikwereka ko yabaciye amazi ahubwo, kuko yari yizeye ko Amerika Mutabaruka, reka kwigira injiji kandi uzi usobanukiwe. Ibyo ni ugutukana. Ndavuze reka kwigira injiji. Injiji ni yaba itazi ko yikuye mu rubanza. Hanyuma bimuza gukatirwa se? Gukatirwa n'andi atemera. Ariko si uyu mugabo da, gukatirwa n'urukiko rufitiye ububasha rugendeye ku mategeko. Binavuze ko ibihano yahawe atabyemera. Ah, none yasabiye iki imbabazi? Yazisabye nde? Ariko si uyu mugabo. Ubuyobozi za perezida. Yaciye amazi urukiko. Nyumvira. Yigota nibyo. None se itegeko rigenera iki perezida wa repubulika? Perezida wa repubulika ashobora gutanga imbabazi. Yes. Aziha nde? Aziha uwazimusabye. Bivuze ko abantu bose bicaye Mageragere bashatse bavuga ati: "Ntabwo tuzajya mu nkiko, nyakubahwa perezida, tubabarire dutahe." None se Mageragere bagerayo gute? Ibyo ari kuvuga ni ibiki? Urukiko rwaburanishije Rusesabagina None mu buryo buciye mu mucyo no mu mategeko, rumukatira n'ibihano, ndetse ajya gukora igihano yakatiwe we na bagenzi be. Ariko abantu badufashe kubyumva ibi bintu, sinzi impamvu utabyumva. Oya, reka. Abandi bari kumwe na S'il vous plaît. abo bagenzi buvuga bo bemeye kuburana, baranisobanura. Buri gihe uko bazanaga baza kwisobanura. Ariko ibyo bintu urimo ni ibiki? Zana maître muzane. Ahubwo se mwandikira umubwire niba ari tayari. Namwandikiye ariko ntaransubiza. Aremuku. Ariko hari undi muntu nawe ufite ibyazi mu mategeko, ariko ukuntu aravuga ati: "Bonjour, muri politike hari icyo bita la raison d'État," impamvu ya leta, raison d'État wenda reka mbyite gutyo. Ngo icyo bisobanura ni uko leta ishobora gufata icyemezo runaka rimwe na rimwe kinyuranije n'icyo abantu bari biteze, kubera inyungu zikomeye icyo cyemezo gifitiye igihugu. Ibyakozwe rero byubahirije amategeko kuko byakozwe n'ubifitiye ububasha ahabwa n'itegeko. C'est ça. Aha niho politiki itandukanira na droit. Aho rero nicyo abantu Iyo ni bagomba philosophie politique. Icyo nicyo bagomba umva. Ariko apfa kuba ingingo, itegeko waryumvisemo. Politike itandukaniye na droit. Ndakubwiye, icyitwa itegeko wacyumvisemo? C'est ça. Ikindi cya kabiri, kubabarirwa ntabwo bivanaho ko wumva hano ubutabera hano. Uhageze.